None se mama, ubwo niwe ufite ruganga wenyine? None se mwana wa nabigenza gute? Nzi ko Nadia nibura yaje mukabana mugana akanakumara n'irungu. Nadiya, ariko mwagiye murekeraho. Nadiya undeba akampera hasi akangeza hejuru ukagira ngo Nadia. Ariko papa, uri kureba wenda nubwo hano hantu bigoranye kuhagera, ariko ndagerageza wenda nuko wenda bwari ubwa mbere, ndagerageza nzajya ngerageza ngere kuri mama uko bishoboka. Ariko igare, mabuja, mbabarira, ndago nzongera, ndago nzongera, nuramuka umbabariye rwose ndago nzongera. Zamuha waza ukansabira imbabazi, mabuja, kuko urabona ngenda nagenda ngasubira mu cyaro kuko udasubira rega we wakoze uzi n'ukuntu mu cyaro biba bimeze, kugera inda ariko nka gatandatu ku munsi. Ubu se ubu ngubu njereba ukuntu nari maze kungana. Panga gutyo, ndagenda dushaka amafoto, turagenda turamucira nyine, mwereka ko mama we namubonye aba mu bihugu byo hanze. Amafoto se yarayanyaye cyangwa yarayakubeshye? Yari ayanyaye, ntabwo yari ayanyaye, twarayafashe tureditinga nyine, ngaragaza nagiye hanze mu bihugu byo hanze nyine, ubona biba bitandukanye. Ndangije Abyuma mwakoresheje Photoshop? Eh, Photoshop. Tuvuye kubikora turagenda turayabaha, baduha amafaranga. Kuki uhora n'ikintu cyo kumva ko Ntukajye witinya kumubona, umubone, umubwire ikintu kigaragara, umufate rwose nk'umumama wawe, nta kibazo. Imyaka nakureze yumva mubi mba narakwishe ukingana kuriya. Reka, reka, reka. Nta kibi nkwifuriza ungana gutyo. Kuki uhora n'ikintu cyo kumva ko Ntukajye witinya kumubona, umubone, umubwire ikintu kigaragara, umufate rwose nk'umumama wawe, nta kibazo. Imyaka nakureze yumva mubi mba narakwishe ukingana kuriya. Reka, reka, reka. Nta kibi nkwifuriza ungana gutyo. Umva, hano hantu kuhaza bwa mbere. Hano hantu urabyizeye neza neza ko ariho? Ibyo bibazo ufite nanjye nibyo nari mfite, nyuma kubwira papa nkamubwira ati: "Papa, ahantu ntabwo ariyo pe, wayobye." Wumva maze ewe nahageze nenda kurira. Cyangwa twaje niyo se ya butike wambwiraga avuga ngo uri muri izi karitsiye? Urabona hano hantu hari butike nini iri? Si uko nitubamo tuno tuyira. Ah, gutya imbere hari ahantu hari akarimantasiyo y'umuhanda rwose mwiza cyane, hari butike turaza tubiguriramo. Ku buryo umuntu yakizera neza, cyangwa nawe warahibagiwe? Oye, eh. Inzira zo mu makaritsiye azimenya. Umva, si rimwe si kabiri maze kuhagera, ariko kwa nyina w'umuntu ntako numvaga bwa mbere ntazahaza, naruti mva papa, ntabwo nzagaruka, sinzahamenya, mpora muri ibyo ngibyo, ariko mva maze kuhagera inshuro zirengeye enye, numva ko bamaze kuhamenyera. Ikigaragara turi mu makaritsiye ya kure kabisa. Nyine ni mabi, ariko iyo ugeze gutya hano uhita ugera ahantu hari umuhanda muzima, naho hari alimentation ndi bukubwira nyine. Umuhanda we w'iki gice cyo haruguru nicyo kibi. Ikino gice cy'urugo umva ni kibi, mwana we, umva njyewe nendaga kurira mbwira papa bwa mbere, ahubwo we nihangana. Ariko ko mbizi ko uri umunebwe mu kugenda, wahageze utegeye hano hantu? Cyane byabanje kungora, ariko ubu nyine nsigaye mpagera nyine ko namaze no kuhamenya. Iyo uzi n'ahantu uba ubona atari kure, ahubwo icyo gihe ntahamenye nabonaga ari kure. Umva bimwe birenze havuyemo. Cyane ubundi nushaka ukareka, ndabona ari style igezweho. Ayiwe, nari ngoye. Warushye. Tugende rero tujye kureba ahantu tuhagere. Humura rwose turahageze, ni aho hirya gato. Komaritse bose ngera muri bwaganwe, ntiwumva nagusabira imbabazi kugira ngo kubabarira uzi kundeba gutyo, ntabwo nabikoze. Nsaba imbabazi kugira amabuja mbabarire, wowe nsabira imbabazi? Ntazigusabira se? Ahubwo uri muri mabuja mwirukane Marceline agende, nararushe ngiye kumushaka. Wowe unsabira imbabazi. Nukundi wambwiraga ngo ni inyama ziri kundiza njewe. Mbese wigeze wumva nkubwira ngo mabuja ngo akwirukane. Ahubwo nta nubwo nabyumva. Njye biriya nabikoze mbere nkiva kugushaka. Ngusabira imbabazi kugira mabuja atakwirukana. Nushaka mbigaragariza hari imbere y'amaso ahita abona ko hari ibintu tusinanye. Nshimye yuko wansabiye mabuja imbabazi. None uragira ngo niba wansabiye imbabazi uragira ngo nkoreke. Njyewe nisabiye mabuja imbabazi, wabonye ko napfukamye. Reba ukuntu nabaye. Ugati mabuja rwose mbabarira, ndekereza imibereho yo mu cyaro. Kundu ngiye kugenda mirika ijumba kimpagama hano, nurangiza ngo genda wakoze. Nawe urumva bitangiye kuza. Kumugisha. Mekumugisha sinawusabe wewe wavuye hariya njya kugushaka ngera hano mabuja mubwira uko byagenze gusabira imbabazi kugira ibintu byorohe. None utanga uvuga ngo nta mbabazi nagusabiye. Ngo nta bwana nakwiruka. Wakoze kunsabira izo mbabazi zawe urukuzungurekera Marceline nagusaba imbabazi. Wakoze wamaze guhera ugu munsi uje umenya ibintu byawe nanje menye ibyanjye, umenya akazi kawe nanje menye akazi. Nduzongera mu buzima bwawe no kundekereza n'umunsi warimwe cyangwa ngo mbamagare. Byandiwe Marceline umbamagarira ubusa. Nduzongera no kumbamagara. Ibintu hariya muri saro za ndabibonye. Uri umwana mubi kuwa mbere kugeza ku cyumweru, uri umwana mubi. Ndani isoni ngo umenye ko ari ibintu utazi gukora. Ndakibazo tubireke. Kandi nejo uzakora andi mafuti. Kandi impamvu yawe ni ibifuti ugumukora bidasobanutse. Ndakibazo ningora ngo mafuti nzamenya no kugikuramo, kuko nubundi ari muri saro mvugama nzaba mabuje imbabazi nubundi nagikuyemo ndayoboye. Izo nagusabiye urazipinze. Wakoze nyine. Nakoze ntacyo bireke. Ejo bazakubwira ukore kino uzaje kunyitaza ngo uzangonyereka. Ndakintu nzakubwira ngo uzumfashe, kuko nubundi byose uzabyikorera. Nzabyikorera nawe uzamenya akazi kawe, kuko nubundi ndanshuti ngo ubonye muza uri umugome, uri umugambanyi. Unyise umugome nuko nagusabiye imbabazi bagiye kukwiruka. Ndakibazo nubundi burasi wewe watashe ngo mabuja kugira ngo ufate umwanzuro wo kuza kunshaka. Ndagari ni mabuja abikuga, ariko buriya nzaguha mubwiye ngo ninza nyirukane. Mabuja ndabizi ni umuntu mwiza, ariko kugira ngo arakare kuri avuga ati Marise fata ibyawe ugende. Uri kumva ndari wewe wabimubwiye. Nukwera ibifuti wakoze. None urarangije ngo wewe umviriza baze kubwira. Wowe wambwiye ngo urahazi aho ugiye ngo ugiye kuri alimentation. Siko wambwiye. None urarangije ubonye tuvuye muri saro ngize mabuja arambwiye ati ndakubabariye Marceline, uraje unyiruka inyuma z'ingutiya zanje ubundi uhora uzinyirukangamo. Waruje kumbaza iki? Waruje kumbwira ngo Marceline ngo ngusabiye imbabazi kuri mabuja. Umva nazisabiye ndambabazi wansabiye. None nakoga kukwirukana nahise ngera kuvuga n'ikintu na kimwe. Mbese uzabura amakosa ukora ngo mabuja kwirukane nje ndagusabira imbabazi. Ubwiye ngo nirwa inyuma y'ingutiya zawe uretse nzakwereka nanjye. Genda umenye ibyawe. Nanjye nzakwereka. Ndanisoni. Byambabaje handi ntakibasha nibura no kubikontorora muri ngewe. Urumva? Tekereza kugira nje kubona ejo bundi ningera ku kazi gutya njye kubona mbone mu gitondo umuntu bashyize wamuviye yafashe wa mugore baramufasha aje amushyira ku buyobozi bwa company. Si ibyo byonyine, ejo bundi igihe yari ari hanze yararwaye ajya muri koma neza neza. Urumva? Hahandi nagiye kubimenya mbibwiwe na wa musaza ngo ni Kayumba Papa Gahera. Urumva? Ni wabimbwiye nibaza impamvu atabimbwiye, nibaza ikintu uramufata. Sinzi ukuntu uriya musaza mfata. Nimba mfata nk'imfura ye nk'uko bisanzwe, nimba mfata nka mayibobo, nimba mfata nk'umukirini we mu rugo. Nta nubwo uri kuvuga warakaye Imana. Urumva ibyo bintu bishekeje nibura? Kuki se atamfashe nibura ngo anshyire ku buyobozi, anzamure mu ntera nanjye, angire umuyobozi w'iriya kampani. Dore ko biriya bintu byose n'ubundi yiyita ko ari ibyanjye. Ibyo ni ibiki? Ibintu byose bigira inzira bicamo ririya. Wivuga inzira yihe? Inzira yihe igaragaza ko n'ubundi harimo ibintu by'akarengane. Papa yafashe uwo mwanzuro buriya hari impamvu. Ese si umuntu w'umugabo ntabwo atekereza nyine. Ku bugabo buhe nimba umuntu ashobora gutinyuka agafata muka data. Azi ko ibintu arimo kugenda akinakinamo ari ibya mama yamusigiye kugira ngo afunde ubuzima azabinsubizamo aje gukuramo ibi. Ntiyigeze abikora, ahubwo we ikintu yakoze arimo aragenda akira ku ruhande, sibyo? Bigaragare ko n'ubundi n'ejo nzashiduka n'ubundi imitungo yose yayegurira wa mugore. Urumva atari akarengane? Wivuga ngo ntuzi, mbwira ndatuza n'ureba akarengane ndimo gukorera. Buriya rero uwo mujinya uri kunyereka niba ariko witwara kuri papa wawe, mbese utekereza ko yakumva koko? Wivuga ngo anyumva, ntabwo ari ukumuhendahenda kugira ngo anyumve, sibyo? Njye nagerageje kuganira nawe ibintu bya diplomasi birakora, ariko we ntabwo yigeze yemera ko njye nawe twicara ngo tuganire nk'abantu b'abagabo. Ntabwo nyiri umwana mwana Devu, ndakuze ngira ngo urabibona. Urakuze nyine, ariko kuba ukuze nabavuze nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Sinamusumbye, ariko njyewe ntabwo ndimo kumusaba. Si 8 musaba, nta n'ikindi kintu musaba. Ndamusaba ibyanjye nabyitwaremo neza dukomeze tubane. Apana kunyereka ngo ejo ngo yafashe umukozi ngo amukura. Wa mugore ntagikora kwa muganga, nibyo ndimo kukubwira. Ukuri kumbwira yose ariko ujye ubwira na papa wawe. Can you imagine? Sindagira amahirwe yo kwicara mu murebe urimo uraganira na muzehe wawe. Man. Ariko rwose niba yafashe umwanzuro, umuntu w'umugabo urabona afite impamvu yagufashe. Uramushyigikiye? Ndamushyigikira gute se mbifitemo inyungu? Ako nyiraho nawe ubyumva ko ndimo kurengana, eh? Kurengana gute se? Ikibazo cyo papa wawe ni umuntu w'umugabo. Nyine urumva ko ndimo kurengana. Ni gute njye nshobora kuba yaramfashe akanshyira muri iriya kampani, sibyo? Ankizemo nanjye ndavuga ni wenda ni ukugira ngo menyere akazi maje kukamenyera, nko mu mwanya akamfashe wenda ngo angire manager w'iriya kampani, afashe umugore abari wazana amushyize muri kampani, amugize umuyobozi wayo. Urumva biriya bintu byose arimo gukinamo ni imitungo yanjye, urumva? Kandi ndakuze ntabwo ngira umwana wo kurebererwa. Niba muzibura bakamutwara guki? Ndamufata neza, mufate ku kibuno kugira ngo nibura abashe kunyumva. Ariko ni papa wako bikoze. Ni papa, ariko nawe ntabwo ashobora kundengera ku burenganzira amajije kugira. Rero ibibazo by'iwanyu. Ibibazo by'iwanyu numva ari birebire cyane. Wigomeza kunyumvisha ngo ni ibibazo birebire. Nawe mbwira nk'umuntu w'umugabo, nk'umuntu mugenzi wanjye. Urumva ntarimo kurengana? Ndi kubikubwira mu buryo bwanjye, buryo bwese agira indorerwamo yareberamo. Njye nyine ntabwo ariko ntabwo najya gusaba imitungo ndi narakaye nagize gute. Namutwara buhoro. Mani naragerageje. Namuguyaguye. Listen, naragerageje handi namwicaje. Nkamushyira ku ruhande nkavuga ini hatagira n'undi muntu uza kumva wenda uburyo ndimo kubimubazamo. Ndamubwira gutya na gutya gutya na gutya, imitungo urabizi neza ko ari yanjye. Barabimbwiye, tante yarabimbwiye, yarabinsobanuriye. Umusaza numva ko asa nkaho afite akana biziho, urumva? Ariko ntabwo yigeze agerageza nibura kugira ngo ambere open ambwize ukuri, ahubwo ndimo ndabona nko kugenda asa nkaho ashaka kunshyira ku ruhande gutya kugira ngo antinyuma azashiduke n'ubundi imitungo yegukanwe n'uriya mukadata. Urimo urabyumva? Kuko bikose ko muyumva ntabwo nese ubwo mukaso yakirukana imitungo yose ngo bishoboka. Kubera iki se? Ejo se abifasha akagaragaza David mbabarira rwose. Ni wowe muntu wenyine narayinshigaje kugira ngo ngishe inama, ariko nawe ndabona umeze wagira ngo murakora. Urumva? None se ndakubaza, Nadia yageze hano gute? Mwamenyanye gute? Mama rero Nadia ukuntu yageze aha ngaha ni amateka maremare pe. Ni ukuvuga ngo niba nibeshye nibuka neza, Nadia bwa mbere dura twahuriye mu muhanda. Araza arahamagarika, ambwira uburyo kintu tuvukana, ahubwo n'ubu ngubu niba yarabikuye he nanjye sindabimenya neza. Gusa yaje amagarika ambwira ngo ndi umuvandimwe we, ngo turavukana. Ubwo nawe no kuvuga ko utazi n'ukuntu yageze aha ngaha. Nyine nyuma yaho yagumye amvugisha, nyumvisha uburyo ari umuvandimwe wanjye, nanjye kwa kundi ukuntu nakuze numva nkeneye kumenya abantu tuvukana, kwa mama n'iki, numva nkeneye umuvandimwe. Tega amatwi, ndamubwira tuzaze nsura tubiganireho neza, ngenda nshakisha amakuru. Nyuma nza gusanga ahubwo ari ukuntu baziranye na papa, birahanyobera. Ahubwo nanjye sindanababaza neza ukuntu baziranyeho pe. Nyuma rero ngo niba yaramenyanye na papa, noneho ngo akamwereka agafoto kawe, ahita abona wowe arakuzi. Kuva icyo gihe rero ntabwo byongeye kugenda neza, byabaye ibintu by'akavuyo biri aho ngaho. Mwumve ko n'ubu ngubu Kayumba kuvuga ko atari papa byarananiye, n'ubu ngubu nyine mwita papa. Gusa wumve ngo Nadia akigera muri runo rugo Hahise haka umuriro, Nadia araducanganyikisha mu mutwe, Nadia araduteranya, kandi wumve ngo papa yandeze muri bwa buryo bw'amahoro, nta kibazo na kimwe twagiraga aha ngaha. Nadia araza watereka akantu kaberwa ahantu kagiye, umwana mane yanjye neza amahoro kuva yagera muri rugo yahise atangira arabura, handi ho wumve ko nari nazanye n'amafaranga amamiliyoni menshi nihuye ku kazi. Nadia arayaterura arayatwara, araterura aratwara, byabaye intambara handi no kukazi bajya no kunyirukana. Papa aragenda ufaranga twose gusa aragenda abika atatumpereza, kubera ko akora buri kimwe cyose ntabwo yumva ko nababara. Arambwira ati nakubwiye umwana w'umukobwa, ariko ngiye kwa kundi numvaga nyine numva nshaka kuba ndi kumwe n'umuvandimwe n'iki, yambuza simbyumve neza pe, nkagumye nkabyihambira aho yakora udukosa tumwe na tumwe nkamubikira ibanga, agataha nijoro akaza ameze ukuntu yasinze, umva nkamugirira ibanga bishoboka. Papa rimwe na rimwe akabimenya akambwira ati nyamara uyu mukobwa iki n'ibikimubwira agende, simbyumve kuko numvaga nukuri nkeneye kureka kuba mfite irungu ndi jyenyine aha ngaha, narakuze ndi jyenyine, nagize amahirwe mbonye umuvandimwe, ariko nukuri siko byangendekeye. Najya akigera aha ngaha wumve ngo byaragiye birahinduka pe, yarahatabanze nyine ndi kubyumva. Umva njye na papa noneho araduteranya, akari nk'igihe ambwira ngo uswe n'ibindi bintu bigeze kumbwira, kuko ndibuka ari igihe cyageze ndagenda mara nk'icyumweru ntajya no mu rugo, ngarutse niragera papa ngo yashatse ngo kumutereta. Ari uko umukobwa avuga, Nadia ndavuga se gute papa yatinye kumutereta imyaka yose tumaze aha ngaha, ubwo we ni we bwiza kubonyemo ku buryo ari wowe washatse gutereta. Ntabwo byari kubura kuko uriya mwana nanjye mu buzima namurezemo burakomeye cyane. Uriya mwana namureze mu buzima bukomeye, nyina yamaze kubyara, nyina arapfa, ntabwo Nadia rero ari uwanjye, mbuze uko mbigenza kandi nyina yari inshuti yanjye, mfata Nadia ndamurera. Ubwo Nadia rero ntiyabura kubavuyanga kuko namureze muri cya gihe nyine nari maze kugenda, ubuto bunyoheje nyine nanjye ndagenda nguta kuri papa wawe, si uko nanagutaye nkwanga, ahubwo bwari ubuto bwanyoshyaga. Nubwo uko yakubeshye ngo narashatse, ngo nashatse ahandi, nta handi nigeze nshaka mwana. Yambwiye ngo warashatse ahandi, ngo wagiye mu mahanga. Nuse mama kuki uriya mukobwa abeshya cyane? Uriya mwana nuko namutunze, Nadia yarananiye, ninkubwira ngo yarananiye, namureze ari uko bimeze, uko namureze nyine namwe. Yewe ubwo ntiyari kubura kubasobanya, kuba yari amaze kumenya ko ndiho nyine ntiyari kubura kumenya kubabwira. Ahubwo ubu ngubu ikindi kintu nsigaje kumenya ni ukuntu yaba yaramenye uburyo ki ndi umuvandimwe we, akanyigiraho inshuti mpaka aje tukabana hano mu nzu. Nyine yagira ngo abone uko akwikururira, nyine iyo ngeso ye urumva ko ariyo yashakaga kugira ate kugira ngo akwibe. Yewe mama bose mwana wanjye nta wundi mwana nigeze mbyara mu buzima usibye wowe wenyine gusa, Nadia ntabwo ari umwana wanjye. Urumva ko ari aho ngaho namukuye. Nanjye naricaraga nkavuga kuko uyu muntu turavukana neza neza, nabonaga ibintu akora nkavuga ati uyu muntu ntabwo tuvukana pe, nsigaye mbyiyumvamo. Ntabwo muvukana rwose, ni uko namureze, nta handi hantu nigeze nshaka mvuge ngo namubyaranye n'undi mugabo, umwana nabyaye ni wowe. Mama gusa nabyo ko mbimenye, gusa wumve ngo Nadia cyakoze hari ibintu byinshi yatumye menya kuba akigera muri uru rugo, nibwo yahise atuma numva nkeneye no kumenya amakuru yawe, nawe kuko numvaga byarangiye, ntazi amakuru yo kwa mama, ntamenye n'uwo nayabaza, byarangiye. Ariko niwe watumye menya ko Kayumba atari papa. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite. Bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye.